n'ikimenyetso cy'umucyo, n'ikimenyetso cy'ubuzima bwiza, n'ikimenyetso cy'imibereho izira umwiryane, izira amacakubiri, ari nacyo kimenyetso cyo Jenoside itazasubira ukundi mu gihugu cyacu ndetse n'amacakubiri ayo ari yo yose. Uru rumuri rero nk'uko mubizi mwarukurikiye bwaherereye I Kigali kuri Jenoside ya Gisozi mu murwa mukuru w'u Rwanda, ariko rukaba ruzazenguruka uturere twose. Uyu munsi urumuri rugeze hano I Nyanza, twakiriwe n'abana bari mu kigero cy'imyaka 20, twabahereje n'abandi bana mu karere ka Ruhango aho bari bumije kuva ejobundi. Tuzanakomeza tujya n'ahandi bityo bityo mu turere twose uzabe twagezemo kugeza ku munsi nyirizina wo kwibuka ku 20 ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa kane, aribwo tuzasubira I Kigali, ariko nanone gahunda zizakomeza gahunda zisanzwe zo kwibuka. Impamvu rero ni ukugira ngo koko aho urugendo rugeze, ariko naho rutaragera nabo bagira umwanya wo kubitekereza. Urumuri kuko nari mbikomozeho ni ikimenyetso, ni ikimenyetso kuko twavuye mu mwijima ukajya abaririmbira abaririmbaga Imana yatukuye mu mwijima ijyana mu rumuri, n'u Rwanda twavanywe ibyo koko u Rwanda rwavanywe mu mwijima rujya mu rumuri rujya mu mucyo. Imana yarabidufashije imbere mu mugisha ndetse bifuza mu bana bayo bakoze ibishoboka byose kugira ngo ingoma yateguye ikanaka na Jenoside itsindwe. Ndashaka kuvuga abaharaniye ko Jenoside ihagarara ingabo zari zari FPR Inkotanyi zarwanye n'abateguye kandi bagakora Jenoside, abaryamishaga Abanyarwanda. Ni nayo mpamvu muri uyu mwaka kandi nakubwiye no mu mwaka iyo twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi tubisoza twizihiza kubohorwa kw'igihugu cyacu. N'uyu mwaka niko bizagenda, tuzagana ku musozo w'ikiruhuko twizihiza kubohorwa kw'igihugu cyacu ari nabwo Jenoside yahagaritswe mu gihugu cyacu. Ni umwaka rero ukomeye w'impurirane twifuza ko Abanyarwanda bose bakwitegura mu mitima yabo, bakitegura mu mibereho yabo, bakitegura mu mibanire yabo, bakitegura kandi babinyujije mu biganiro, babinyujije mu bikorwa, babinyujije muri gahunda zitandukanye nk'uko zateguwe n'izindi ubuyobozi buzagenda bubategurira. Ni ngombwa rero ko tuzagira icyo gihe twariteguye hagishe. Kwitegura kandi ntabwo ari ukwitegura gahunda gusa yo kwibuka cyangwa yo kwizihiza n'iyo minsi yindi, ahubwo ni ukubanza kwisuzuma, kubanza kwisuzuma tukareba aho twavuye n'uruhare buri wese yagize mu guhangana n'ibibazo twavuyemo twasigaye Jenoside. Uko kwisuzuma tugashingira ku kwizana ukuri, tugashingira mu guhana amakuru, tugashingira mu kumvana ibikomere twakomerekeje twese n'abanyarwanda. Niyo mpamvu n'insanganyamatsiko yatoranyijwe mu mwaka igira iti ni ukwibuka twiyubaka. Rero tuzajya neza cyane kwibuka twiyubaka. Iyo wibuka usubiza amaso inyuma, ukagendera mu mateka yawe, amateka y'abaturanyi, amateka y'igihugu muri rusange, ariko ntuyabone n'amateka ukabishimira aho tugeze, ariko kandi tukanareba niba hari ibitaranga na byo tukabibuze tukabishyira mu ngamba z'igihe kirekire, aribwo rwa rumuri tutumurikiye, tuzahora tumurikiye. Ariko ntabwo twamurikira, ntabwo twatumurikira natwe tutemerewe kugenda muri uwo mucyo muri urwo rumuri. Niyo mpamvu abaturage ba Nyanza nagira ngo mbasabe rwose ko iki kimenyetso cy'umucyo mukirirwamo,
ukiyumvamo ukagira icyanyu buri wese mu mutima we urwo rumuri akarugeza ndakugurumuri no ku mutima we akarugeza no ku muturanyi akarugeza no abana akarugeza no bakorana bityo twese tugakira ndahamya ko ikimenyetso cyiza cyane ni ikimenyetso cyiza cyane kitatwemerera kugarizwa na rimwe ni ikimenyetso kitatwemerera gusigana ni ikimenyetso kitatwemerera no kwemerera uwo ari we wese washaka kudusubiza inyuma ndavuga babandi bagifite ubusigi n'ingengabitekerezo y'ivangura ingengabitekerezo ya jenoside ndetse batemera muri gahunda kimwe rimwe na rimwe batemera ko jenoside yabaye cyangwa bakayita andi mazina bakayipfobya bakayipfura n'iyi gahunda yo kwibuka rimwe na rimwe nayo bagashaka kuyimanira bashyiramo n'amarangamutima ashingiye ku ndimi zabo bwite ariko nyamara tukumira kimwe batuzi ni nayo mpamvu rero no muri mu bikorwa bizakorwa muri aya mezi yabanjiza kwibuka harimo ni gahunda ya munyarwanda nayo mu gihugu cyacu turimo kuzaniraho ku nzego zitandukanye ni gahunda ya munyarwanda iruzuzanya neza neza n'igikorwa turimo cy'urumuri rutazima turasaka rero turavuga twese tugasatsa inzobe tukunga ibikomere bya buri wese kandi tukemeza twese kubyomorana nta kundi rero ni ukumva buri wese ibikomere yagize mu buryo butandukanye birumvikana ku isonga hari aho jenoside yagizeho ingaruka ariko sinabonye n'abandi bafite nabo uburyo bagiye bakomereka mu buryo butandukanye ni ngombwa yuko twese tubyumva kandi tukemeza komorana ni wo muti urambye niwo muti tubona uzatuganisha mu rumuri rutazima mu gihe tuzaba tumenyereje kuba umunyarwanda wuzuye umunyarwanda ugendeye ku ndangagaciro indangagaciro zo kwiyubaha indangagaciro zo kubaha mugenzi wawe indangagaciro zo kwemera ko hari aho twageze igihugu kikajya mu bucuraburindi ariko kubera imbaraga z'abanyarwanda ibyo bucuraburindi tukaba twarabivanyemo urumuri twarabivanyemo umuco twarabivanyemo icyizere cyo kuzabaho neza kandi gishoboka muri iyi minsi rero turasabwa gusuzuma no kureba cyane abafite ibibazo byihariye cyane cyane abashyize ku bicuruzwa bya jenoside batishoboye incike imfubyi abapfakazi ababa bafite ibibazo bitarakemuka tukabafasha kubikemura ku buryo tuzagira igihe cyo kwibuka ibyo bibazo twarabishyize ku ruhande harimo ndetse no guha amakuru abatarashobora gushyingura abantu babo turabizi abantu benshi bataragena aho baguye buri mwaka turagusaba iyo turi gukina ariko ntabwo birarenga turashima abagize uruhare mu gutanga amakuru aho abantu bari bakamenyekana bagashyirwa mu cyubahiro ariko turasaba nanone ko muri iki gihe dutegura twakora ibishoboka byose muri kwakwizana ukuri muri kwakugurana ibikomere muri kwakumva akababaro ka buri wese abo bantu tubashyire ku bibanza kuko barababaye cyane kugira ngo tugendane nabo kugira ngo dufatane mu bwoko twese nuko indirimba nibura yo kugura ababo n'amakuru ku babo twabafasha kuyigabanya icyo bagira ngo tubifate nk'umuhigo ku buryo muri iki gihe tuzaba turi muri gahunda yerekeza yo kwibuka rwose nabyo tuzabyishimira nanone nabashimire ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza muri gahunda yo kubaka urwibutso rushya aho imibiri yishimiye hirya no hino mu karere mu nzibutso zitandukanye yazahurizwa hamwe urwibutso rwiza rw'akarere ibyo kandi bigaragara na politiki yo gushyingura mu gihugu cyacu no gushaka inzibutso nkeya
zishobora kutunganywa neza zikitabwaho zikarinda umutekano neza amakuru amateka y'aho hantu agakusanywa akandikwa abo bantu tukajya twihutira hamwe tukajya twasubira hamwe mu myaka iri imbere ishoboka yose ni uburyo bwiza rwo kuhuta ni n'uburyo bwiza bwo gusigasira ayo mateka nagira ngo nshimire rwose ubuyobozi bw'akarere bwashyizemo imbaraga isaba yuko sinarutera inkunga atari inkunga abayobozi b'akarere kugira ngo urwibutso ruzuze vuba ndetse n'iyi myiteguro yo kurushingirwamo izatangire kare igihe cyo kwibuka ibikorwa bizabe byarageze ahashimishije abafite ababo n'abanyarwanda n'abanyamyanza by'umwihariko bazaba batera inkunga mu rwego rwo kwibuka ariko icyo kibazo cyararangiye ibyo rero navuga ko agomba ubuvugizi bwimbitse kugira ngo abatarashobora no kugira intege zo kwemera ko hari inzibutso ntoya hirya no hino mu mirenge batwemera bakumva ko ahari ibihugu nyinshi ari ukwisuzuma ndetse bazatumirirwa mu rwibutso runini ndabizi ko ari ibintu bikomeye hari bamwe batarabyakira neza ariko ni umwanya wo kugira ngo tubiganire twese tubumvishe inyungu zirimo kuko igihe hazaba hari abantu basigaye bakinduye ku mudugudu ahantu runaka cyangwa mu itongo ry'umuntu cyangwa mu rugo rw'umuntu abo bantu bazagira aho basigare bagumye bazagira basigare bagumye kuko abatumye uyu munsi ntabwo bazaba batumye imyaka 20 mirongo itatu mirongo itanu ijana se iri imbere ariko izo nzibutso turimo twubaka zo zizagumaho ubuziraherezo na ba bantu bazaba baharuhukiye bazirikwa ubuziraherezo kandi bari hamwe mu buryo bumwe kugira ngo ni ikintu cy'ingirakamaro cyane dukwiye twese kumva nagira ngo nanone nshimire abacitse ku icumu bakomeje kugira ubutwari bwo gutwaza bagana mu buvuzi bivana mu mwijima bari bashyizeho na jenoside nagira ngo nshimire by'umwihariko n'umudamu Kayitesi Madibe kugira ngo baduhaye ubuhamya bwiza cyane ubuhamya bukomeza ubuhamya butanga icyizere kandi twumva tujyane rwose mu cyerekezo leta yifuriza abanyarwanda by'umwihariko n'abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi nashimye ko nawe yashimye n'icyerekezo cy'igihugu kandi koko igihugu kirimo igihugu nk'umubyeyi igihugu turi mu mwanya w'abo babyeyi w'abo bavandimwe w'abana banyu mwabuze nyakubahwa perezida wa repubulika nkomeza kubigarukaho kuko ni ijambo bumva ibyo dukomeza twese no muri ka gatsinda twabonye yanabivuze avuga ko abishe bishe imibiri y'abantu ariko ubunyarwanda ntabwo bwapfuye ubunyarwanda ntabwo bwagiye ubunyarwanda burahari u rwanda rurahari n'amahiye uyobowe neza isonga ya nyakubahwa perezida wa repubulika wakoze ibishoboka byose u rwanda rwongere mu rwanda ejo twatangiye ukwezi kw'imiyoborere myiza mu gihugu cyacu kimwe mu bigamijwe ni ukugira ngo abanyarwanda nanone baganire kuri gahunda zabo z'iterambere baganire ku cyerekezo cy'igihugu ndetse banarebe hamwe ibibazo byari bihari muri sosiyete nyarwanda babibonere babishakire ibisubizo bityo tugende mu ziboneye tugende twebwe imiyoborere myiza niyo muyoboro tunyuramo tunyura niba rero twarawushyize imbere tukabwimakaza ndetse tukabonera n'umwanya unahuye n'ibi bikorwa byateguwe bibanziza kwibuka kugira ngo imiyoborere ni nziza cyane dukwiye twese gusigasira tunayijyanisha na ya gahunda yindi ya guverinoma izi gahunda zose tuzitwariye hamwe n'izindi za gisanzwe ntakabuza aho tugana ni heza cyane kandi nta n'impamvu batabareze reka nsoze rero
I don't think I'm going to be able to do that. I'm not going to be able to do that.